teza amatwi aho muri mu mpande zose z'isi. Amazina nitwa Pasteur Kayitare Jean Baptiste. Ndashima Imana mu mutima wanjye ko impaye akanya ko kuganira namwe ijambo ryayo. Reka turatsinze dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli. Turasoma ibice 12 umurongo w'8 kugeza ku murongo w'10, hanyuma dusimbuke dusome n'umurongo wa 13. Haranditswe ngo, ndabyumva ariko sinabimenya, merako ndabaza nti databuja kizaheruka ibindi muri ibyo niki? Aransubiza ati, igendeye Danieli, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanyishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazatunganywa, bazezwa, bazacishwa mu ruganda, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi, kandi nta n'umwe muri bo uzayamenya, ariko abanyabwenge bazayamenya. Nuko igendere utegereze imperuka, kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira. Reka dusenge. Mana data twese wo mu ijuru, Mana ikomeye yumva gusenga no kunyiga k'ubwoko bwayo, ndagushimye mu izina rya Yesu Kristo. Ngushimiye ko umpaye umwanya mwiza wo kugeza kubankurikiye mwami aho bari hose ijambo ryawe. Ndasaba umwuka wawe wera kugira ngo abane natwe, kugira ngo ijambo ryawe rigire ubushobozi n'ububasha mu mitima y'abaryumva. Mbisabye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Ijambo Imana ishyize ku mutima wanjye yaduhaye umutwe uvuga ngo ikizaheruka ibindi muri ibyo, ikizaheruka ibindi muri ibyo. Dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli. Uyu Danieli ni umwe mu bahanuzi bakuru wajyanywe i Babuloni akiri umusore, we na bagenzi be Saduraka, Meshaki na Abedinego. Mu gihe Abakarudaya bateraga Yerusalemu bakayisenya, bagatwara babatwayeho abanyagano, barabajyana babajyana mu gihugu cy'i Babuloni. Ubundi iki gitabo cya Danieli kivuga cyane ibintu by'imperuka. Ntabwo ari byo nagambire kwigisha, ariko nimba ndabitegura mu minsi n'imbere nzigisha ibintu by'imperuka n'iby'ukugaruka kwa Yesu. Ntabwo ari ryo jambo Imana ishyize ku mutima wanjye ngira ngo mvuge aka kanya rihedanye n'iby'ukugaruka kwa Yesu, ahubwo nashatse kuvuga kuri iri jambo rivuga ngo ikizaheruka ibindi muri ibyo ni ikihe. Danieli yari imbere y'Imana igihe marayika w'Imana yamuhishuriraga, amwereka ibikomeye bizaba mu minsi ya nyuma, amwereka ibizaba mu minsi y'imperuka, yamweretse ibihe ko bizagenda bikurikirana. Usomye uhereye mu bice 2 by'igitabo cya Danieli, Danieli yagiye abona uko ibintu bizagenda bikurikirana, abona uko ubwami buzasimburana, abona ibintu byose uko bizagenda bimera. Hanyuma Danieli rero yifuza kumenya mbega ni iki kizaheruka ibindi muri ibyo bintu byose yabonye, muri ibyo bintu byose Imana yamuhishuriye, muri ibyo bintu byose Imana yamubwiye, ni iki kizaheruka ibindi? Ndagira ngo ubwire buri muntu wese mu buzima ahora yifuza kumenya ikizaheruka ibintu arimo kunyuramo, ibyo arimo gucamo yifuza kumenya ikizabiheruka. Nshuti unteze amatwi, ndagira ngo mbabwire ko isi yacu yuzuye ibibazo byinshi cyane. Ubundi ubuzima ni urukurikirane rw'ibibazo, ubuzima n'urukurikirane rw'ibibazo. Ni ukuvuga ngo isi ihorana ibibazo bitandukanye, umuntu nawe ku giti cye ahora mu bibazo bitandukanye. Ni ukuvuga ngo rimwe biba bimeze ukuntu, bugacya bimeze ukundi, mu mwaka umwe biba bimeze ukuntu, mu wundi bikaba bimeze ukundi. Murabona hari ibihe bihora bihagaritse abantu imitima, bihora biteye abantu ubwoba, kuko isi ubwayo n'ubuzima ni uruhererekane rw'ibibazo. Imana idufashe cyane. Buri muntu wese rero iyo ari mu bibazo, iyo abona ibintu biza bikarangira, ibindi bikongera bikaduka bikaza bikarangira, iyo ari mu bibazo atazi igihe bizarangirira, ahora yibaza ikizaheruka ibindi mu byo arimo kunyuramo, ahora yibaza ikizaheruka ibindi mu byo arimo gucamo. Uko niko Danieli rero yabajije marayika wari urimo kumuhishurira, aramubwira ngo ikizaheruka ibindi muri ibi bintu, ikizaheruka ibindi mu bibazo ndimo gucamo ni ikihe. Uko niko nawe bikomereye inshuti yanjye, hari ibintu umaze igihe unyuramo, hari ibintu umaze igihe ucamo, wifuza kumenya ikizaheruka ibindi muri ibyo bintu. Ndagira ngo mbere ko ubutumwa ngufitiye buva ku ntebe y'Imana, nakuzaniye ubutumwa buri bukumenyeshe ikizaheruka ibindi muri ibyo bibazo urimo
gucamo muri izo ngorane mu bintu byose unyuramo buri gihe uko bwije n'uko bukeye ibintu bihora bihindura isura hari kizaheruka ibindi ari kizaheruka ibyo urimo kunyuramo nibwo butumwa ngufitiye imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro oh haleluya nuko Danieli abaza marayika wavuganaga nawe aramubwira ngo ikizaheruka ibindi muri ibyo ni ikihe marayika aramubwira ngo benshi bazezwa bazatunganywa marayika amuhaye ibisubizo bitatu ndashaka kuvuga ku bisubizo bibiri byonyine igwa mbere yaramubwiye ngo benshi bazezwa bazatunganywa bazanyuzwa mu ruganda imana idufashe cyane ngo ariko ababi bazakomeza gukora ibibi byabo ngo ariko ngo abanyabwenge bazabimenya bazamenya uko bize ibintu bizagenda bihereka bikurikirana ariko ababi bazakomeza gukora ibibi byabo imana idufashe cyane ndagira nkubwire uko ibintu birushaho kumera nabi ntabwo ariko abantu barushaho gukiranuka no gutugarira imana hari igihe ibibazo biza tuvuge nk'ibibazo turimo bya COVID-19 ukagira ngo nibura nibwo abantu bari burushaho kwegera imana nibwo abantu barushaho gusenga kuko babona turi mu bihe bikomeye ariko abantu barushaho gusenga ni abantu bazi imana n'ubundi ni abakiranutsi bo baragumya bakezwa bakarushaho gutungana bakarushaho kwegera imana ariko ndagira ngo ubwire inshuti unteze amatwi ababi bo bakomeza gukora ibibi byabo icyo ni cyo gisubizo cya mbere marayika yabwiye Danieli yaramubwiye ngo benshi bazezwa bazatunganywa bazanyuzwa mu ruganda ngo ariko ababi bazakomeza gukora ibibi byabo ni ukuvuga ngo ni ibice bibiri igice kimwe kizarushaho gusenga kirushaho gushaka imana kirushaho kwinginga imana kirushaho kwizera imana uko niko mu bihe bibi mu bihe bitandukanye niko abantu bamera ibyo bice imyaka yose mu bihe byose uko byagiye bikurikirana mu ngorane no mu kaga kose isi yagiye icamo nuko ibyo bice bibiri bimera bamwe barushaho gutungana bakarushaho kwezwa no kwegera imana bakarushaho gusabana n'imana akaga n'ibibazo ntibibakure ku mana ariko abandi bakarushaho gukabya ibibi bakarushaho gukomeza gukora ibibi byabo imana idufashe cyane hanyuma icyo kibazo icyo gisubizo Daniel aracyumva ariko igisubizo Daniel hanyuma icya kabiri marayika yaramubwiye ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera ngo nibwo ibyo bizahera ko bibe imana idufashe cyane icyo ntabwo nashatse kugitindaho nzakivuga ubu nzaba ndimo nigisha ibimenyetso by'ukugarwa kwa Yesu n'iminsi y'imperuka ahubwo ku murongo wa 13 marayika amuha igisubizo imana ashyize ku mutima wanjye yamaye kukuzanira nawe ngo kikubere igisubizo cy'ibibazo byawe aramubwira ngo igendere Danieli kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira haleluya imana yo mu ijuru ishimwe cyane nshuti uneze amatwi ndagira ngo nkubwire amaherezo y'ibintu urimo gucamo ndagira ngo mvuge kuri ba bakiranutsi kuri ba bandi bakomeje gukora neza kuri ba bandi bakomeza gutunganywa no kwezwa ni ukuvuga ngo igisubizo cya nyuma ni uko uzaruhuka kandi ugahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira iyo minsi izashira nshuti yanjye ntagahora gahanze ntago ari uko bizahora bimeze ndagira ngo nkubwire ubutumwa ngufitiye buva ku ntebe y'imana ntabwo ari uko ibibazo bizahora bimeze ntabwo ari uko abantu bazahora bakuvuga ntabwo abantu bahora bakuvuga igihe cyose ntabwo uzahora urwaye ntabwo uzahora ubabaye ntabwo uzahora ushonje ntabwo uzahora ukennye n'iyi korona virusi ntabwo izahoraho ntabwo tuzaguma muri lokodawuni ntabwo ariko ibintu bizahora ntabwo ariko ibintu bizahora bimeze ibihe byose imana idufashe cyane ndagira ngo nkubwire nk'uko izuba rirasa rikarenga nk'uko imvura igwa igahita nk'uko ijoro nta joro ridacya ijoro ririra hakaba amajoro atandukanye hakaba ijoro rizamo inkuba hakaba ijoro rizamo imirabyo ariko naryo rigacya hari izuba ryaka cyane ariko nabwo rikarenga ndagira ngo nkubwire rero ikizaheruka ibindi muri ibyo bibazo urimo gucamo ni uko uzaruhuka kandi ugahagarara mu mugabane wawe haleluya iyo minsi nishira
iminsi irashira nshuti yanjye iminsi irashira umuntu aravuga akaba umwana iminsi igashira ukaba umusore cyangwa inkumi iminsi igashira ukaba umugabo cyangwa umugore ukaba igikwerere cyangwa umuntu akagenda kugeza ubwo umukecuru ugasaza bikarangira iminsi irashira ndagira ngo umenye umenere ibanga ibyo bibazo urimo gucamo uko bucya bukwira niko birimo kugenda birangira ni ukuvuga ngo hari ibyo Imana itazarangiza ibitazarangizwa n'amasengesho iminsi nayo ubwayo izabirangiza njya mbona iminsi irangiza ibintu wowe witurize marayika yabwiye Daniyeli ngo igendere Daniyeli kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe amina uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira ndagira nkubwire wowe wakomeje gutungana no kwezwa wowe ukomeza kwegera Imana mu bibazo byose ntabwo uzahora uhagaritse umutima ntabwo uzahora urushye ntuzahora uruhutse mfite ubumuga bwo kutabona Imana yambwiye ko izankiza amaso ariko nitanayakiza hano ku isi ntabwo nzahora ndi impumyi kuko nyuma y'ubuzima abatabona bazaba bareba abafite ubumuga bazaba bagenda abashonje ntabwo bazongera gusonza nyuma y'iyi mibereho ndagira ngo nigeze mbwira abantu iyo abisirayeli Imana itabavana mu Egiputa ni ukuvuga ngo ntabwo bari kuzagumaho ibihe byose iyo Yosefu Imana itamukura muri gereza ndagira ngo maze mubaze n'ubu ntabwo abakirimo iminsi iba yarabirangije nyamubwire iyo ndwara urwaye Imana irabishoboye kugukiza Imana iracyari Jehova Rafa Imana iracyari Imana ikiza indwara ariko ndagira ngo nkubwire utanakize ntabwo uzahora urwaye iminsi izabirangiza nuko rero igisubizo ngufitiye ikizaheruka ibindi muri ibyo kizaheruka ibindi mu guseba mu kuruha mu kurwara ubwo bushomeri urimo ndagira nkubwire uwo mukobwa unteze amatwi ufite icyifuzo cy'umugabo rwose Imana izamugwa kuko Imana ni Imana itanga abagabo ufite icyifuzo cy'akazi kuko Imana itanga akazi ufite icyifuzo cy'urubyaro Imana itanga urubyaro yaruhaye Sara yaruhaye Hana yaruhaye Elizabeth dufite n'ubundi buhamya bw'abandi benshi cyane Imana yabaye urubyaro ariko nitanabikora iminsi izabirangiza uzaruhuka rero ndagira nkubwire ko nyuma y'ubuzima hazabaho ikiruhuko nibyo Imana yabwiraga Daniyeli ati igendere Daniyeli kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira Imana yo mu ijuru yahawe icyubahiro iminsi nta muntu kandi udakunda abantu bamuhanurira ujya usanga umuntu avuga ati yewe ntabwo nkunda abantu zibijye barakubeshya nta muntu udakunda abantu bamuhanurira uzagenda umubwira uti hagarara nkubwire ibyo Imana yambwiye nubwo uwo ari we wese uri wese niwe udasenga iyo umubwira uti ngufitiye ubutumwa hari ibintu Imana yakumbwiyeho atega amatwi agashaka kumva ibyo bintu ushaka kumubwira idini y'abasengeramo iryo ari ryo ryose aba ashaka kumva ibyo bintu Imana dufate cyane buri muntu wese rero impamvu atega ayo matwi aba akeneye kumenya ikizaheruka ibindi mu byo arimo kunyuramo hanyuma rero ubutumwa ngufitiye ubuhanuzi ngufitiye buva ku Mana ikizaheruka ibindi muri ibyo niba warakomeje gutungana no gusenga no kubana n'Imana ni uko uzaruhuka kandi ugahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira iyo minsi izarangira ibibazo bizashira uhagarare mu mugabane wawe Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane ndumva aribwo butumwa ngufitiye kandi turaza kujya tubonana iminsi myinshi cyane ndaza kujya ntegura ibyigisho byinshi cyane muzadukurikirana ibihe byinshi Imana ibaha umugisha mwinshi cyane reka dusenge rero wowe wabukuye umutima n'ibyo urimo kunyuramo ndagira ngo nkubwire ko hari ikizaheruka ibindi muri ibyo urimo kunyuramo hari umva uko bimeze hari ikizabiheruka Imana ishobora gutanga igisubizo ukiri na hano ku isi ariko ndagira ngo nkubwire igisubizo kiruta ibindi ni uko uzaruhuka igisubizo cya burundu ikizabirangiza haleluya ikizaca aka kavuyo kose ikizaca ukuguhagarika umutima kose ikizaca izi ngorane turimo gucamo zose ni uko uzaruhuka kandi ugahagarara mu mugabane wawe haleluya iyo minsi nishira reka dusenge Imana wowe ufite ibibazo bikugoye ufite ibikubagaritse umutima n'ibiguteye ubwoba reka ngufashe gusenga reka dusenge mwami Imana data twese wo mu ijuru ndagushimye kuri mwiza ndagushimira ubuntu bwawe n'imbabazi zawe
ndagushimira ijambo ryawe wemeye kuri tugeraho akakanya tusaba umwuka wera kugira ngo asange uyu mwene data n'uyu mushiki wanjye warunteze amatwi waruhagaritse umutima kubw'ibihe n'ibibazo arimo kunyuramo ndagushimye kutubwiye ko ikizahiruka ibindi muri ibyo mwami ari ukuruhuka buri muntu wese waguhanze amaso kandi wakwiringiye agahagara mu mugabane we iminsi imaze gushira mwami ndagushimira ko iminsi ishira ndagushimira ko atari ukubizahora bimeze iminsi irashira nuko rero ijambo ryawe nirigire ubushobozi n'ububasha mu mutima w'umuntu wese umaze kuryumva kandi buri wese yitegure mwami ko hari ikizahiruka ibindi muri ibyo urakoze data uhabwe icyubahiro mbisabye nizeye kunyumva data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen imana ibahe umugisha mwinshi cyane imana ikomeze kubagirira neza nkuko nababwiye nitwa Pastor Kayitare Jean Baptiste ushaka ufite icyifuzo cyangwa ukeneye gusengerwa cyangwa ufite icyo ushaka gusobanuza wahamagara kuri nimero yanjye ku bantu bari mu Rwanda ni 0788 41 33 79 kuba nkurikiye bari hanze wongereho guteranya 250 87 41 79 iyo ni nayo iri kuri WhatsApp imana ibahe umugisha mutegereza ikizaheruka ibindi ndagira ngo ngure ko imana yateguye ikizaheruka ibyo bibazo urimo gucamo uwiteka abahe umugisha mwinshi cyane amen.